Aba baturage bavuga ko babangamiwe n'ikibazo cy'ibyangombwa by'ubutaka byagiye bihura bagasaba ko bafashwa bigake mu kaburi wese agatunga ubutaka bwe. Tuma bamaze kudupimira basanga nimero y'ubutaka yinjira muri witwa Serivine. Tugiye gupima kwa Serivine ngo turebe koko ko ari icyangombwa cyacu ariyo kiri dusanga kiragwa ku witwa Afande Dodose kuri ziranzo z'umweru hari ahakurya. Ni imbibi zidahuye zigiye zinyuranyuranamo. Twajya kureba icyangombwa njyewe na kiti cyanjye nsanga gifite umuturage wo hakurya. Umuturage wo hakurya nawe icyo afite ugasanga gifitwe n'uwo hakurya. Noneho kugira ngo we akirekure akavuga ngo nanjye leta izaze imeshi cyanjye cyangombwa. Urugero nk'uriya Ndayishimiye Dieudonne cyangombwa afite kiri imbere ruguru y'amashuri. Ubutaka bw'uyu mugabo ari we wafashe wateje barone hano muri ubu butaka bwa leta n'ahandi hose. Ubwo twasabaga rero nk'ikigo cy'ubutaka na leta ubwayo ko yahaguruka ikaza kuri teri n'abatekinisiye bayo buri muturage hano agahabwa icyangombwa cyiwe cy'ubutaka kugira ngo tubashe kuba twagira ibindi bintu dukora. Bavuga ko ubu muri uyu mudugudu kandi batorohewe n'uwitwa Mutoni umaze kwirukana bane mu mazu yabo aho baje babwirwa ko ubutaka batuyemo bwagurishijwe mu cyamunara nyamara nabo bafite ibyangombwa by'ubutaka bwabo bagasaba ko akarere ka Gasabo kamanuka kagakemura iki kibazo bikiri mu maguru mashya kuko hari nabanze gusohoka mu mazu yabo. Wahagurije mu cyamunara ngo yitwa Nsabimana Sitanireye nawe ngo yarahaguze ngo na Daniel. Daniel uwo nguwo abo kwa giti bati ntitumuzi no mubuzukuruza bagiti ntazina ryitwako. Hari abaturage batuye mu butaka bwe bafite bavuga ko bafite ibyangombwa by'ubutaka bahawe na leta ari bari kwirukana kugeza ubu. Ubwo ayo maza atanu yose babirukanyemo nabo nibaze nyine batubwira ko babukomeye twe twerekana ko twabukomeye kuri mafafari. Icyo dusaba ubuyobozi bw'akarere ni ukuturenganura bene ubutaka gakondo barahari noneho rero ubwo nabo bakaza bakadusobanura aho babukomeye twe twabukomeye kuri gakondo. Ikibazo dufite gifatika ni umuntu duhoza ku nkeke uza mu rugo tudahari atera ubwoba asaba n'amafaranga ngo nibamuha amafaranga tuve mu butaka ngo nubwe yabuguze muri cyamunara kandi iyo cyamunara iba ntabwo twayimenyeshejwe ntabwo tuzi niba yarabaye mu buryo bwemewe n'amategeko bavuga ko yaguze online twebwe twaguze na gakondo y'ubutaka nabikubwiye ko yatwandikiye amareti yatusaba gusohoka natwe tukamwandikira tumusubiza ko ubutaka turimo butarubwe kandi cyangombwa cye urebye n'ubu natwe dufite ikindi urebye n'ubu buri ku cyangombwa cye cyerekana ko ari metero kare 5000 ahubwo byaba ari umudugudu wose n'ubwo byaba ari agace gatoya gusa. Twebwe tukaba tuvuga ati leta niba yaratanze ibyayo ntabwo yarigombye kubitangana hamwe n'iby'abaturage cyangwa se leta niba yaragurishije ku buryo nanone tutazi ntabwo yagombye kuba yagurisha n'iby'abaturage. Aha leta niba heguye nihegure ariko hacu nanone tuhasubirane. Mutoni Moyize ku murongo wa telefone ahakana ubutaka ubwo ari bwo bwose yatwaye bwaba ubwa leta cyangwa ubw'abaturage ngo ubutaka afite yabuguze mu cyamunara bityo nawe azategereza ubuyobozi ko bwamukiza n'aba baturage. Ibyo byo byakozwe n'abatekinisiye uzagaragaza ko habayeho kurengera ngira ngo niba ari ubutaka bwa leta cyangwa ubutaka bw'umuturage nta butaka bwabo bwa leta cyangwa bw'umuturage narengere hatewe borone ku butaka bwaguzwe mu cyamunara uko bungana bwose sisiteme yashyizweho na leta wabuguza ngaya ariko byanze bikunze iyo sisiteme ibigaragaza umutungo ugiye kugura ari uwande n'impamvu uri ku cyamunara pas necessairement ntabwo ariko bimeze igihe cyose kandi niyo byaba binahari ndumva ntabyo narebye icyo narebye ni umutungo naguraga ko wari ufite UPI ibazwa igaragara. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Gisozi Musa Sangoi Providence atangaza ko iyo cyamunara yaguzwemo ubutaka burenga metero kare 5000 atayizi gusa akavuga ko ku munsi w'ejo bategereje ikipe izaturuka ku karere ka Gasabo gukemura iki kibazo. Ntabwo rero iyo timu yazi tumuze uyu munsi bari mu kibazo cya Kangondo hari ibyo bari mu gukemura bari batubwiye ko barangiza kare bakaza. Ubwo rero ngira ngo ntabwo bambwiraga yuko baramutse batarangije n'ejo bazaza kuko n'ejo bari batubwiye ko bari burare barangiza ariko byabaguye ariko nibatuze ntabwo ubutaka ari ikintu umuntu yikorera ku mutwe nubwo umuntu yasanga bashinze borune mu buryo bunyuranyije n'amategeko borune n'ikintu abantu bashingura nta byangombwa byo kubaka bamuhaye ndango agiye kurara hubatse cyangwa gushyiraho amapine nibatuze niba ari ikibazo cy'akarengane iyo komisiyo hari itsinda ryashyizweho rishinzwe gukemura amakimbirane ashingiye ku
bambwiye ko ibyiza ari ukuza hamwe n'itsinda kore bari simo abagiyese abanyamategeko kugira ngo byose bigendane. Amakimbirane ashingiye ku mbibi z'ubutaka mu karere ka Gasabo by'umwihariko ndetse no mu mujyi wa Kigali muri rusange akunze kugarukwaho kenshi, aho anaba impamvu z'amakimbirane n'impfu za hato na hato. Ubuyobozi bukaba budahwema gusaba abaturage kujya begera ubuyobozi mu gihe bakeka ko hari ugushidikanya bafite ku mbibi z'ubutaka bwabo, mu rwego rwo kugira ngo bafashwe kare bityo hirindwe amakimbirane. Ibarushimwe biwe Kikeve Christia, BTN TV i Kigali. Umurenge wa Jabana numwe mu mirenge ikorerwamo ubumbyi bw'amatafari ndetse no kuyatwika cyane cyane mu gace kazwi nko mu Gitenga. Ni hamwe mu husanga umubare w'abana benshi bagaragara muri bino birombe bikorerwamo buno ubumbyi bw'amatafari, ngaho baba baje kunangura abaturage bakavuga ko ngo bino bidakwiye, ngo dore ko aherutse no gupfira mu mwana wari waje muri iyi mirimo. Hari abana batoye batari bagira imyaka y'ubukure bakoreshwa na nk'umukino bakoreshwa iyo mirimo kandi bitakagombye kuba ngombwa. Ubwo rero sinzi wenda ikintu cyabaho cy'ubukangurambaga kugira ngo abo bana bo kuvutsa amahirwe yabo, kuko ntabwo baba bakageza imyaka yo kuba bakakozera ya mirimo y'ingufu cyangwa se y'imvune. Baza bakurikiye ikize ama bakazi kuba bapa nk'utwo dutafari bakaba nk'icyo giceri, mbese na amatafari baba bakurikiye nta kindi, kuko igihe cy'izuba haba ari igihe cy'amafaranga. Noneho rero abo bana bo baza nko mu biruhuko benshi babandagaye hehe mu birombe kasanga no n'abantu nk'igihe cy'imvura hanigiye bajye banagwamo. Mu minsi yashize harabagize kugwa hepfo hariya arapfa birarangira. Ubwo rero ikiriho nuko hakagombye kubaho ubuvugizi n'igihe nyine barangije kubumba bakajya bata ibyo birombe byose agasanga kujya bidashaka kuba byateza impanuka. Ikibitera ni uko barimo amafaranga baje gukorera amafaranga, ubwo niyo baba bakurikiye ntagire n'indi mirimo baba bajya gufasha n'ababyeyi bakaza bakurikiye amafaranga kuko barahembwa. Ikintu umuyobozi bwabikoraho nk'abanyiri birombe nibo bakagiye babuza abana, kuko nyine nibo baza babahemba nibo bakwiye kuba batakoresha abana. Ababyeyi nta bushobozi baba bafite, niko abana kugira gute kubacika bakaza hehe mu birombe. Ababyeyi bo muri aka gace urabona ikintu kijyanye n'imirimo nta kindi kintu bikorera, ikintu bakora ni ukubumba amatafari nta kindi kintu bakora. Noneho nk'abana iyo babibonye ko harimo agafaranga niko kubacika bakaza hehe hano mu ibumba. Unangura ikibazo cyo kirahari, umubyeyi aragira ati nabuze minerivari, abana baraza bakicaraho mu rugo. Ubwo kwicaraho mu rugo n'ubundi baratabanyuka bakagenda gutyo bashashije. Umwana rero watangiye gutahana igihumbi cye ku mufuka, n'ejo kumwumvisha kujya kwiga sinzi ko yajyayo. Aho yicaye mu ishuri mu ntebe batekereza ati bu igihumbi mba nkikoreye, ugasanga no gusubira mu ishuri kuba yakwicara ngo agire icyo afata bikaba bya bikibazo. Ibyo ngibyo nk'ubuyobozi bwabasha kubikumira kandi nta kundi mwafasha abo bantu badafite ubushobozi bwo gushyira abana mu mashuri. Ku ruhande rw'aba bana, iyo ugerageje gushaka kubavugisha bakabona ko ari itangazamakuru, bafumyamo bakiruka kugira ngo amashusho yabo yo kujya ahagaragara. Ariko si igitera buno bwiyongere bw'aba bana mu birombe cyaba ari iki? Umwe mu babyeyi dore uko bigarukaho. Ni umwana umaze kugira imyaka 13 yikorera ibuni y'amazi. Ibuni y'amazi baramuha 250, natura kabiri ni 300. No mu rugo ntatahubwo aragenda ati nakoze ngiye kurya kicaye muri restora kare. Uzamubasha ute? Abana barabananiye? Baratunanira. Tunanira si impamvu zabo, ni zituruka ku babyeyi kubura ubushobozi. Ni ubushobozi bubura, si ubwo ngo abana bananiranye. Rwose umwana nagera mu mwenda mu mwaka wa kabiri wa gatatu bakamuhagarika bati taha uzaza n'ababyeyi nta minerivari. Umubyeyi nawe ati nta kintu mfite. None se umwana azagumaho? Isi nawe mucanga nyina bimucanga nyina ari nyina barimo kunango na matafari ariste nawe ari mu kiromba bumwe. Umunyamabanga nshingwa bikorwa wa kagari ka Kidashya
avuga ko bakorana n'inshuti z'umuryango mu rwego rwo gukemura ikibazo cy'abana birwa muri ibi birombe. Nitwa Mwizere Lamberta, ndi umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari ka Kidashya. Ku byerekeranye n'aba bana mubona ku bunkeka kari uko ari mu biruhuko, twari tumaze iminsi dufatanya n'inshuti z'umuryango baza kubasangamo babakumira dusaba n'abanga bahakorera kubumba amatafari. Byari byose twarabibamenyesheje, uwo tuzasanga afite abana bakoreshwa imirimo yo gutunda amatafari azabihanirwa, kuko inshuti z'umuryango zihahora kenshi gashoboka. Ibi byatumye ku murongo wa telefone tuvugana na Rwamucyo Ruwide Gonzague, umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Jabana. Mu ijwi rye avuga ko ngo bino bitemewe. Ntago byemewe. Twaherukaga gukorana inama na bariya abayobozi b'amakampani acukura abumba amatafari, twari twabihanangirije igihe twaherukaga bose nta bana bari barimo, ariko niba bahari turabihagarika, kuko ntago byemewe, ni amakosa, ni icyaha. Mu bushakashatsi bwakozwe na Komisiyo y'Igihugu y'Uburenganzira bwa Muntu bwasohotse muri Gicurasi muri 2020 bwagaragaje ko impamvu za mbere abana bakoreshwa imirimo ivunanye ahanini biterwa n'ubukene butuma bajya gushaka aho bakura amaramuko, bikarangira bagiye mu mirimo itajyanye n'ikigero barimo. Itegeko ry'umurimo ryo mu mwaka wa 2018 mu ngingo yaryo ya gatanu ivuga ko imyaka fatizo yo gutangira gukora akazi ari 16, rikomeza risobanura ko icyakora umwana uri hagati y'imyaka 13 na 15 yemerewe gukora gusa imirimo yoroheje mu rwego rwo kwitoza umurimo. Itegeko nimero 66 akarongo kaberamye 2018 ryo ku itariki 30 z'ukwa 8 2018 rigenga umurimo mu Rwanda, riteganya ko umukoresha w'ibigo byanditse uzakoresha umwana cyangwa uzagaragaraho uruhare rwari rwo rwose rutuma umwana akoreshwa imirimo mibi azacibwa amande hagati y'ibihumbi 500 kugeza ku mafaranga miliyoni y'u Rwanda, nubwo ubona ibi ngibi bitajya byubahirizwa. BTN TV mu murenge wa Jabana mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali, Ndindahiro Valence Papi.